nsoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bari bambajije iki kibazo mbona bagihuriyeho ari benshi. Hari igihe kigera wenda mu gihe runaka hakaba ari nko mu bukonje bakibaza amafunguro bashobora kwifashisha kugira ngo bafashe. Hari abantu baba mu bukonje bwinshi cyane, hahandi aramutse yibeshyaga akandagiza n'ikirenge hasi byaba bibi cyane. Hari abantu baba bari mu gihe aho abantu batuye huzuye urubura, hari n'abandi batuye n'ubundi mu duce dukonja nubwo nta rubura bo ruba ruhari ariko hakaba ari ahantu hakonja cyane. Iki kibazo rero mwagihuriyeho mutari bakeya. Nk'iyo ari mu bukonje ukaba wabasha kubona karoti imwe irahagije nini na epinari. Epinari kuri iyo umuntu azisarura cyangwa se azigura mu isoko ushobora gukoresha nka epinari ebyiri ziringaniye ukatotora turiya tubabi twazo. Amagarama yavamo utwo tubabi yaba ahagije nibura, ugakora ku buryo utarenza turiya duti twazo nka dutatu. Gupima amagarama biragorana, hari umuntu uba utabisobanukiwe. Niyo mpamvu rero ushaka kwifashisha nk'uko mbibabwiye, ugakoresha nk'uturiya duti dutatu kutuzigura mu isoko zifunze ku mifungo. Abazigura mu masashe bazitotoye bakazibika, wenda batazigura kuri abo tuba tuzifunze, ziba zifunze ku mifungo, bashobora nko gukoresha garama 10 kuko byakunda cyane kuko bagura ku magarama. Hanyuma rero hagakenerwa na tangawizi. Ikindi kintu dukeneye ni tungurusumu. Ibi ngibi rero n'umuntu ubabara mu gifu ashobora kubikoresha kubera yuko yitangawize n'iyi tungurusumu nta kintu byamutwara kubera iyi karoti n'iyi epinari. Ibi rero bishobora gukorwa mu buryo butandukanye. Hari uburyo bwa salade, ushobora gufata karoti na epinari na gatangawize na tungurusumu. Niba ari tangawize, niba ari nini hakoreshwa kimwe cya kabiri, hanyuma tungurusumu hagakoreshwa nk'udutete nka tubiri turahagije, ukaduhonda cyangwa ukadusekura. Hanyuma tangawize nayo ukayitunganya neza cyangwa byombi ukadukatakatamo uduce dutoya ukabikora nka salade. Ariko niyo wabikoza ku muriro bikaba ari uguteka ku mwuka. Guteka ku mwuka erega ntabwo bisaba bari abantu bafite amasafuriya yabugenewe bari bacomeka none ushyiramo ibyo ugiye guteka none ugacomeka. Oya, batayafite rwose. Hari ubundi buryo bwinshi butandukanye ushobora guteka ku mwuka kandi bikaba byiza. Ahangaha rero ntabwo utuma bishya, ni ku mwuka nyine. Ushobora gufata isafuriya, niba wenda nta kuma kabugenewe umuntu afite turiya twuma tujya mu isafuriya, washyizemo amazi none ugatereka hejuru y'ako kuma kari muri ya safuriya irimo amazi iteretse ku ziko. Ushobora gufata wenda nk'utubuye nka dutatu noneho ugasuka amazi mu iyo safuriya igiye gutereka ku ziko, ukaza guterekaho ya safuriya irimo izi mboga, ugapfundikiza agafuniko k'iyo safuriya uteretse mu iyo yindi, hanyuma n'indi ukayipfundikira ugacanira, wenda ugashyiramo akunyu. Ushobora gushyiramo akunyu gakeya cyangwa ugashyiraho ubuki nk'ibiyiko bibiri, nabwo ubikuye ku ziko atari utabutekanye, ubikora ku ziko. Iba yahiye neza ariko byiza kutayihisha cyane, yahiye biringaniye. Iyo ushaka ko bishya ku rwego rw'uko ushaka ko bishya urabikora, kimwe n'uko iyo ushaka ko bishya ku buryo buringaniye ubikuraho bitarashya cyane. Hanyuma wabitereka hasi bimaze guhora, ugashyiraho ibiyiko nka bibiri by'ubuki, ugafata iyi mvange mu bukonje. Irafasha cyane, irafasha uba wumva ubushyuhe buri kugenda bugaruka mu mubiri. Hanyuma ushobora no gukorwamo umutobe uwuseye mu
kamashini kabugenewe cyangwa se kuba batagafite akaba yabigenza gute ubwo yenda yabisekura, ariko byiza gukoresha akagasalade niko keza, urumva kaba kandi nashyushye birafasha cyane kuko aba ari mu gihe cy'ubukonje. Aka kantu muzagakore muzagakunda cyane. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.